yakubise ishoka umugabo we bapfa impano bahawe mu bukwe bayipfuye bate ibi ni ikibazo cy'uko dushaka kuba bo tutari bo uko umwana adashobora kuva mu nda ku munsi wa mbere ngo ujye ku isoko nugaruka usange yameze amenyo niko n'ubuzima bukwiye gukura umugabo cyangwa umugore barajya muri banki bagafata inguzanyo ya miliyoni 100 bavuze ko baje gucuruza ariko umugore akamubwira ati ariko ni gute nkomeza gutega bisi wabonye miliyoni 100 wanguriyeho nibura akamodoka ka miliyoni 4 bakaba bamaze kujya mu rugo rukize bagatangira gutegura fete za hatona noneho mugasubira icyo abanyarwanda bitaga ku isuku ugira imana ubabona aho ahinga aho ugasubira ku cyavu buriya ikintu cya mbere kitarya ruswa muri iyi si dutuye ni umutima nama wacu niyo mpamvu rero ubu nurako Kanombe batubwiye ko amabere agiye guhagarara hari abantu bari buhangayike hano sibyo ntibivuga ko umukene ari ubaho neza ntibivuga ko umukire ari ubaho neza ariko igiciro byose byabaho nabi cyangwa bikabaho neza ahubwo amahitamo yacu twe nk'abantu nayahe ije kugira ngo inigagura umugore ku myandikire hariya niba wanditse igitabo ataragamije kubirindira umugore akamugira nk'ari we nkomoko yo kuzana icyago mu bantu havuga ukuntu uriya mugore hariyo ngo wakase hariyo ngo urubuto bababuje ararurya umugabo yagiye karaho bihe ikibazo urimo bazana nka cya kindi umucamanza yabazaga ntuza Dr. inde harya Gironsanga kuki wasohotse nta muntu ukubonye hari kuri polisi ku buryo bari bamufunze bakabaza bati ni guturinda imfungwa zigasohoka utarora umva hari ikibazo wazo umuntu ukavuga uti nibantiza agasosi nimarira ubugari ariko ubusanzwe ubugari bwo bwari buribwe niba umwanditsi atarashaka kwangisha abantu Eva ngo arya ku rubuto rutagize rutyo ngo abantu bisanga bimeze biti ibyo byadukurikiye se bituma abagore baza mu isonga mu kwibirindura bakihinduranya ariko mbona ari isi babamo nabo ntabwo baba ari bo urumva niba buriya kamabwira ikintu kimwe abantu bagore biremeye irushanwa ntabwo abagabo babashyize mu irushanwa ntabwo biremeye irushanwa ahubwo irari ry'abagabo yatumye abagore bambarira intambara buretse mbanze bigenda byita irushanwa buretse gato hari akavideo nabonye ko mu Burundi niba barakinaga comedy ngo umugore muri weekend ngo yambaye umupira wanditseho ngo hasheri turwanye malaria igituntu n'igikigikatu ya mipira nyine batanga y'ubukangurambaga ngo agaheruka akantu kitwa gasutiye no gusokoza no kwisiga agiye ku kazi akavuga ngo umuntu muhurira ku muhanda ajya ku kazi n'usanga mu rugo ni babiri gute nyine uburyo yiyitayeho urumva navuye mu rugo nambara amaherena urumva nagize ntya n'isogisi ndaryegeranye iyo ndi mu rugo riba riri muri Kampala na Nairobi mu Mombasa urumva Kigali ribyina sambwe muri Africa yose noneho hakaba hari abandi bantu bagize umwuga wo guhora bakeye cyo bivuga ngo mujye muke niyo abyutse yicu yagiye nko muri toilette araborosa akanareba niba tiro noneho tiro ntago bakiyisiga bashyiraho tatuwaje unyaraga karamu kagahoraho nayiguza ariko nayo bigira ndajya ngirana urumva ishiraho nongeraho noneho agahoraho ameza atyo yajya no muri siporo akaba afite ibintu yaguze bihenze yisiga umuri akabona ari makiye ku buryo atabikiye ngo biveho uwo muntu uri muri iyo ntambara yo guhora akeye ryarari rya wa mugabo uwo mugabo katumugire agahora hanze amaso wa muntu uhora yiyesitaye ariko umuntu sakuriye none akavuga ati dore uko abandi bakore basa nyina ntuza w'ibumbogo ndavuga Scovia B akavuga ati kumbe nzize gusanya kanze nkukosore akikozayo nawe akaka mu by'ukuri nuza kureba ibyago byose abagore barimo kujyamo cyangwa izi katureka kubyita ibyago tubyite ngo izi mpamvu zose zo kwihinduranya buriya abagore bose iyo barwana kwa kundi gusa neza wenda nko gukaraba umubiri ngo utarwara ingiro gukaraba imvuvu ziri mu mutwe ugafunga shinyo ngo wigendere no kwambara iherena utagira umwera hari ibintu by'ibanze we wikeneyeho ariko hari urwego umuntu ageraho ukabona ko arakora icyo Bibiliya ivuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge
arimo arakora ibishoboka bya bindi avuga ati abagabo bakunda umeze ute bati w'amabuna ari kuri uyu madamu Samaki muyishakire mu kiyaga agahita ajya bakamugira madamu ki Samaki buri uriya muntu yamaze kwinjira mu cyandiko cyitwa ngo ntituri abacu ngo nyine ubwo yinjiye mu ireme y'irushanwa yinjiye mu isoko ry'uko atari uwe hari umugenga n'indi ni isoko ry'abagabo abagabo iyo bagura cyangwa batoranya bahitamo bashaka umeze ute madamu Samaki ngombe mubi ariko iyo siyo nkuru naringiye kuzana inkuru dushaka kuzana ishingiye ko abantu barimo kurwana no kuba bo batari bo yes nk'aho umupasiteri wacu Ntambara Felix umujyi uvuga ngo okay naringiza ngo nabonye ribi bivuga ko yamuregeye ubushinjacyaha cyabaye ikirego nk'uriya mugabo n'umugore we bashobora kuba nta n'ikindi kintu gihari aho buzi indwara barwaye gushaka kuba bo batari bo wasanga ari akantu kabisobye buretse gato bari kwishyura oya ca mu mujyi ubaze ngo habaye iki ku iduka rikora iki urega mfite stoke y'inkuru zivuga iki kuri bariya abantu ariko nayo ndavuga nti sinababwiye aho afungiye ufite ikirego azagiye mwinesha umutwe ariko icyo nshaka kubwira ni iki ni indwara yitwa kuba utari we iriya ndwara irica byihuse kurusha kanseri yo mu maraso ntawe udashaka kuba neza ariko kuba utari we ntawe udashaka kuba neza hari ibyo imitima yacu yifuza tutarashyikira sibyo turota tuvuga uri twabikabije hari no kurota inzozi ukavuga uti ngiye guhangana ndebe ko nagerayo ubu se sha Amavubi yanze kujya mu cyisi simbizi ntabwo byanze bakinamo n'abatabishaka bakina batanga byose ku buryo ashobora no kugwa mu nkweto y'undi mukinnyi akaba yabura n'ubuzima kugira ngo arebe ko yatsinda iriya stade Amahoro twese duhaguruke turirimbe ngo tsinda atsinde urabibona ntabwo umuntu yabira icyuya kuriya nta bushake afite yagenda buhoro sibyo ariko iyo ukabona umuntu umupira yambaye watose arimo arataka gutsinda uriya muntu ntacyo atwaye niyo yasitara akagwa avuga uti yirukaga ajya kwizamu kurusha ko yazanye umuti wenda utuma akawupuriza nko mu maso y'umuzamu umuzamu yajya abona umupira akabonamo nk'irindwi uwo muntu uzi icyo akora ntabwo arimo gutsinda arimo araruga ariko uwaguye imbere y'izamu ajyamo yashaka akawusunikisha intoki yarwanaga no gushyirisha umutwe biranga avuga ati kambe musunitse n'intoki nibyo ra niko yitwa umukinnyi wigeze kuba w'umufaransa agakina muri Arsenal witwa Thierry yigeze akiyo match buriya umaze iminsi no yagize atya n'igitego cya Maradona ari cyo cyagakoze agira atya ageze imbere y'izamu bashyizeho umutwe abona ntugera yashyiraho akabati kirinjira neza baravuga bati tuzabiburana tumuhe igihano ariko ikipe ijya mu cyisi uwo muntu nibura yakorejeho imitwe y'intoki ariko ubundi yashaka gushyira umutwe ariko yari ari hafi yaho iki uwo muntu yarwana agakoresha wenda amayeri atari na ngombwa ariko yari aho ibintu biri ni gute uva mu rugo uzi ko nigeze rimwe ntega bisi muri gare mu mujyi downtown umuntu ati sikova ati bite nawe utega bisi ati tujye ubona ukuntu uzatuzonze ni cyane ati uzi urebe amasaha tugiye kumara ni cyane ndayareba nyine turaganiye inkuru turaganira bisanzwe n'iki noneho umuntu umwe arangije avuga ngo ushanga abasitari bacu ni feke iyo ntibyagenze bite se mwana ati ugatinyuka ugatega bisi cyo kubera se kubera se ati nta musitari ujya muri bisi cyore hajyamo intumbi n'imoruge ati ubu nta modoka ugira ndamwana wenda sindi buguhe ibisobanuro by'uko nyifite cyangwa ntayifite kuki wumva ntajyamo hatoya abasitari baba bagize bati ndamubwira rero wowe ni wowe ungira umusitari ariko buri ikintu cya mbere kingira ubusitari nta mafaranga mfite ku buryo imodoka yanjye itobotse ipine hari umuntu w'umusitari atari uko ari amafaranga menshi uriya muntu wabaye umusitari adafite amafaranga ari mu kaga agashaka kubaho ubuzima bw'umuntu ufite amafaranga ubundi ubusitani ni umuntu ufite amafaranga umuntu utagira amafaranga buriya ni nka sikovi kubera ko ngewe niba cyaki na nyayo avuyeho
cyatobotse ipine bakaba barimo bagikora kandi nirukanka nshaka kujya kwigira mu nkuru mu mujyi wa Kigali ndatega akamoto ariko iyo mba ndi umukire iki cyari buveho nyana yingezeho nkagenda mu ya kabiri nyabambwira bati control yashizemo nkafata iya gatatu aho rero ubwo nabaye iki umusitari ariko niba ncungiye ku kikaba cyavuyeho side mira ntayitwara ntareba aho ngiye nkasiga bayishyiraho ntabwo bihagarika akazi kanjye fata akamoto ushobora no kuvuga uti moto irahenze ni 2 kandi nari mfite igihumbi ukiroha muri bisi ipfa kubiri bungezeyo ku gihe nshaka gukora akazi kanjye ariko dufite kwifuza kubaho tutari ndashaka ngo ubihuze n'inkuru mbi twumvise ya Gicumbi aba bantu barapfa uzi icyo bapfuye kubaho batari bo muzi uko twatashye imbere y'iwacu mu rugo ibiti ba papa batumye abasore bakabitema tukaza bakabishingaho abana bakatwikoreza imbariro cyane bagashyiraho ishitingi yanikwagaho ibishyimbo niba ari ibishyimbo sinzi cyangwa yatwikiraga ibiraro by'inyana cyangwa amasaka bitewe n'aho abantu baba hejuru bagashyiraho ibishangara by'ibibabi by'ibiti ahabaga intoki bagashyiraho iyo bagatera insina ku muhanda ababyeyi bagasora abakobwa uturabyo bagatendeka ubwo bukwe muzi ngo basezeranye icyo gihe baratandukanye sibo banyuko barasazanye abo bantu uzi ikintu bapfuye kuba bo batari bo nsomera Gicumbi yakubise ishoka umugabo we bapfa impano bahawe mu bukwe bayipfuye bate wenda ari impano nsomera icyo bavuga umurenge wa Nyankenke mu karere ka Gicumbi haravuga umugore wakubise ishoka umugabo we nyuma y'iminsi 7 bakoze ubukwe aho nise uru rugo ishoka rwayikuye mu birongoranwa mu ishoka Sam iyi shoka uribuka wa mugabo uribuka ko nabwaga wa mugabo ngo bari bambwe batuzicu umugabo hari umugabo uca hano uzamufata umwirenze akagura ishoka yo kumwirenze yamukubita amaso arebye ukuntu arije ya ati boss ishoka murayibuka kugira ngo ayimukubita agatangira kuzunguza ishoka asanga ari benisi kunsomera ego nari bari batuye mu mudugudu wa Gaseke kagari ka Kigogo mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Nyankenke nyine makuru atangwa n'abaturanyi babo avuga ko intandaro yabyo ari amakimbirane yazamuwe no kutumvikana ku mikoreshereze y'impano bahawe mu bukwe n'inshuti zatashye ubwo bukwe umuturage yabwiye ikinyamakuru televiziyo rimwe dukesha inkuru ati uwo mugabo yasezeranye ku cyumweru ku itariki ya mbere yabajije umugore we niba ku byo bari bahawe nk'impano mu bukwe nta bike bafatamo bakabikoresha bishyura imyenda bafashe ubwo bateguraga ubukwe bwabo bakava muri iryo deni umugore arabigarama ati ibi bintu biraha byose ni ibyanjye birangira amukubise ishoka muyangirangira ibisigaye byihorere gutabera ubikurikirane iyo nkenya y'ishoka uyu munyagwa w'umugore wakubita uzi kurwanisha ishoka yarayarongowe urushenya tararwubaka woye uyu uzi kurwanisha ishoka yarayarongowe nabyara gatatu azaba afitemo n'ipiki ndetse nkubeshye ubwo umugeni uzi kurwanisha ishoka mwa bantu b'i Rwanda mwe namaramo imyaka 3 azaba atafitemo n'ipiki nimara kubicuma azaba afitemo na kinubi ewe cyo nemera nubundi umuntu agobokwa nake ariko ndimo ndavuga ngo ndagira ngo mwumve ibyago byaje kuri iyi miryango yombi gushyingira ku cyumweru uyu munsi akaba ari ku wundi munsi ntago harashira icyumweru ubukwe bubaye abantu umugore arafunze umukwe ari mu bitaro umukazana arafunze mbese ubwo kambivuge kuri nyirabukwe cyangwa se bukwe umukwe w'iwabo w'umukobwa ari ku bitaro barategereje kumwukushiramo cyangwa akabaho niko inkuru yarangikitse niba baje kuvuga ko yapfuye mperuka bavuga ko ari mu bitaro uzi ngo bapfuye bapfuye ko bakoze ubukwe budari mu bushobozi bwabo uguze ugiye gukora iki reka ngiye gufata nk'ibihumbi 100 ura amasaka yo kujya gusaba wohereje umwana wafataga inguzanyo yo kohereza umwana ku ishuri kuko amashuri yaragusiga iyo wongora se warageze igihe cyo kubona amasaka iyo nta mwenda bafitiye umuntu wari we wese ubukwe burangiye bari kuba bapfuye iki aya ndakubura kubona ubukwe butarimo akadeni iyo kuba iyo ntuza rero ayo mahame dufite ni ikigeragezo ninde wabwiye ko ubukwe bwose bugomba kubera abi Kigali butabereye irebero
ntabwo habaye ubukwe. Dufite abantu bakoreye amafaranga yabo bajya romantic, ibintu bikaba romantikare. Yes. Ibyo ni akazi kabo. Umuntu ufite amafaranga mureka yarye kugira ngo ubatse romantike, ubatse rebero, ihema, itorero ribyina inyamibwa, ntuzacyusa usohoka doragira cyakaza hwera imbere y'abageni bakavuga bati genda urarongowe mukobwa. Aba Serafine basohora bose uzicyusa ajya cyatangira bitangira biririmba ruguriri. Sinkwamamaje mukobwa ugiye kurongorwa cyusa atakuririmbiye ntabwo ugerayo. Ntagurira. Aza aririmba indirimbo ya Kamariza ati natarira ndamwica mpaka ngo akarira ngo ntapfe. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki, ntabwo ubukwe reka ubukwe ni umushinga. Reka ubukwe tubufate nko kuvuka. Ubukwe ni umushinga. Ubukwe niyo basaba bavanga abana bateguye umushinga. Reka baretse agenda byabyibuka. Ngewe Scovia Mutesi maze kumva icyo amategeko asaba abashyingira. Ni wowe uheruka vuba niyo mpamvu mvuga. Ngemeye nta gahato ko runaka ambera umugabo tukazabana nkuko twabyiyemeje. Urumva umwanditsi w'amategeko cyo yadukoreye yadusizemo aho hagati nimwe mubiturutseho. Nta muntu n'umwe wagize uruhare mu mishakiranire yanyu. Cyane ko itegeko ryacu ritubuza abantu bungukira mu mibonano mpuzabitsina y'abandi. Ubundi uriya muntu uca inkwano bamuhanya akazanga kucyo ataregwa kungukira mu mibonano y'intuza. Uriya yaba yitwikira ikote ry'umuco. Buretse gato niba itegeko rivuga ko kizira kikaziririzwa uwabikoze abakoze icyaha kungukira mu mibonano mpuzabitsina y'undi, umusore akazi wawe Samu gusaba akavuga ati genza kw'inkimwe, badata na badata bacu bakavuga bati niba zitabaye eshanu ntabwo Mutesi ava. Yaraze hagamije imibonano mpuzabitsina gushinga urugo. Cyore barushinga kukize mwisanzure bagenzurwa na Gasipari. Impamvu Samu hano twakoze ikiganiro gisobanura impamvu umugabo n'umugore bajya kubana. None reka tubyihorere ariko ntiwabyita gutyo cyane ko ari cyo niba rero cyure ntuze babaza mwe niki mu rugo nta gihe urabona umuntu yarongoye umukobwa usa nanjye afite mushiki we yarabaye Miss kuki atagumana nawe niba ashaka kureba ubwiza bw'umukobwa. Akaza akabatura Scovia bakamuzana baturamuzanye Miss Sogoro ariko we yaramurebye abona ni ikizubazuba yasizeyo mushiki wabaye Miss wari wisi. None se bukwe wanze nka se bakwiye kumureka kungukira muki mu mibonano mpuzabitsina y'umwana we kuko impamvu yo gushaka nishingiye bimeze nkaho umwana bamuhataga. Bamuhata iki? Kujya kubana n'ura mugabo. None se niba bamubwira bati Samu ufite inkimwe ntumwemere wemere Dieudonne ufite 5 ubwo bamukorera iki? None nyamara bino bintu mureke twe kubiganirira muri sari wacu tubiganire mu mategeko kuko muri saro cyera icyo bahabaga. Umubyeyi yaravugaga ati mwana wanjye uyu mugabo ni imfura mu mico n'imyitwarire dore muri bato uzi gituma badusabira umugisha bakavuga ngo muzabyare kobwa na hungu muzatunge mutunganirwe. Baba bazi ko abantu bagiye kubana ntacyo bafite usibye urukundo n'imbaraga kuko bakiri bato mugashyira hamwe mugakora mugatera imbere mukabyara abana mukwiye kurera. Ariko baranza bakamubaza ngo ufite iki wa mugani wa Pastor Antoine ati umukobwa avuga ngo umuhungu udafite inzu ya etage i Kigali ntabwo tuzabana. Uwo nta uzabona ungana na Antoine kuko imyaka yakoze yubatsemo etage. Niyo mpamvu none umuntu muvanye kuri kaminuza urashaka ngo abakuyeho etage iyo ni yase ushaka ntabwo ari none kuki ushaka ko umusore ugiye kugushaka agomba kuba afite etage wowe ufite iki? Ufite uruganda ngo kiriho n'ikirero abantu bashaka imitungo n'ibya mirenge n'ibintu byinshi birimo n'ababyeyi bakosha nimufata inguzanyo muri banki baguha amafaranga ukabigura. Ntabwo umukora ari banki bakuramo ubukungu. Ntabwo umukazana nze ku mwana akiza umubyeyi cyangwa se bukwe ariko akwiye kubikora niba yaje agasaba iwanyu agasanga wenda aho mutuye leta yabashyize ku rutonde rw'abagomba gushakirwa icumbi ariko yamara kuba umukwe agasanga afite ubushobozi bwo kukubakira umudugudu. Ibyo bintu ninde utabishimira uwo mukwe cyangwa umukazana? Ariko niba wahageza akaza akavuga cyane mu ngo z'abakomeye ni ukumenya ngo mbere yo kuba nyiri cyubahiro warinde
nyoko bajya kumusaba bamukoye iki Hey. ku buryo wumva abantu bose uwaje gusaba iwawe agomba kuza ari kuri level wagezeho. Hey. Ubuze icyo yaba kibaye muba mushaka ngo abana b'abakungu bashyingirane byari no yavuga ngo amaboko atareshya ntaramukanye wowe gacwawe ari yabo rero mushaka kureshyesha hari igihe abareshya mu byo mutunze ntareshye mu mitima. Inyamirambo ku rukiko ntidusanze hari ngo hatandukanye ibihumbi bingahe ejo bundi 300 abo bose muri 300 ni abakowe 100 gusa cyangwa 500 harimo na miliyoni 3 harimo n'ubwabereye Marriott ibumara icyumwe bafunga hoteli yose baravuga batabandi mwese munywere hari irafunze bati umwana abantu uzararongwemo gacwamo none siko vitu kwa runaka batubonye umukwe ariko mu by'ukuri ugize ute ubonye ikishe umwana wawe arashyinguye umukwe ari mageragere cyangwa umukazana dusubize igicumbiro niba umugabo ashaka ko bagurisha n'ibitenge bahaye umugore mu mpano none se aho kugira ngo babure uko bishyura sibyo bamwe bazaze mu ideni baje kubateza hejuru umudugudu cyangwa akarere gahurura abageni bamaze ukwezi kumwe uyu mugore nta mutima agira yari ataraba mutima w'urugo yarakira umutima wo ku mihanda hanze aho iyo urugo utuma ikiri mu nzu kidasohoka urumva iyo uri mu rugo ukiri mu nzu iyo kigiye kubura kinga gukena singeso aba bantu ko ari ab'igicumbi ubu kuyo bubera iwabo kumbuga akajya gusaba rero ifoto ikaza irimo ibisharagati by'iburagasana ubu noneho ko ifoto yaje rero irimo itente imeze irimo itente n'amawuwa n'indabo zose zaka ubu uyu mukobwa hari kuri gereza muri ribu ziracyakayo uyu mugabo aho ari kuri bombona ashiramo umwuka ugaruka muganga akomeza agerageza nk'uko umuhanzi yabimbye ngo iminsi y'icumi ubu indabo ziracyaka none iyo bahagarara bafata munsi y'urugo iwabo bagatera ibiti basabye meya akavuga ati ni muduhe ibiti mu nturusi dutera inkingi duhambireho dore ubu nta nubwo turi mu gihe cy'imvura ubukwe bukaba izuba rirenga ku mugoroba dore ko Gicumbi bifite akayaga gakonje ntabwo baba bwatashye ubu ntibabagiye ababyeyi ntibabagiye gutekesha abageni aba bantu babafunze batarajya kubatekesha nta cyumweru kiraje ntibatwikuruye ndagira ngo mwumve kandi kiri ku mukungu w'ino kiri no ku mukene w'ino shingiro ibi ni ikibazo cy'uko dushaka kuba bo tutari bo ariko rero nyese ko vuga nk'ubu nituriye ibyumba bakambwira batabasirimu bose batura Nyarutarama Kagugu so ngiye niyo mpamvu ku itariki 29 nzaba ndi muri Rwanda shima Imana none ubu mwese ntimwicaye mu nyumva ariko iyo ushima Imana Imana ifite abakozi mwarimu wanyigishije niba ndimo gushima Imana ko uyu munsi mbasha kubona icyo nkora kuko nahuye na mwarimu ndashima Imana nkashima na mwarimu Imana yatije ubuzima akamfasha niba na hari umunsi nari ngiye kuburara nkabona akazi ndashima umukoresha nkashima n'Imana yamukoreyemo akampakazi niyo yantije imbaraga zo gukora bakabimenya hafi aho yavugaga nibyo avuga wenda watanze ubutumwa we ntiyabyuje ariko jewe ndavuga ngo dushima Imana n'abakozi b'Imana n'abemeye kuba abakozi b'Imana reka abakozi b'Imana ntabwo ari ba pasiteri gusa hoya ni umuntu wese wahisemo ko umugambi mwiza kuri jye unyura muri we ni neza y'Imana ni neza y'Imana yakoreye muri we kubemera Mana kubatemera Imana bemera abantu bonyine ariko uwo muntu nawe twemera tumwita imfura ubu ku cyumweru nimaguru bavuga ngo jewe Scovi ndashima Imana ko mfite aho ntaha nkabasha kugaburira abana banjye ibyumba tukaryama niba ari ibyumba hirya mu misozi miremire utuye Irebero aho yitegeye Kigali yose yaka urabireba amashanyarazi atagira ukwasa amumurikiye niyo ngashima Imana nturutse hejuru ya mu mibyuko azavuga ati nkuye arashima Imana iki ariko uzi imbere yuko ngera hariya nari he hasa wowe niba waragiye Irebero ukajya mu mazu ya mbere meza wari ushaka ko waraje uvuye mu Muhima kuri wowe ukabona nta cyahindutse wari usanzwe i Kigali ariko hari icyazamutse buri muntu ku giti cye ku rwego rwe yashima Imana kandi buri muntu afite uburyo ashimamo Imana ariko wenda hashobora kuba ibirori bakavuga ati uyu munsi twese turabyinira kuri Stade Amahoro kuri 29 niho tuzabyinira
cyo hari indirimbo abaporoso turirimba iyi riti Mana yacu turagushima ko tatugize nka bariya se oya ko waturinze umujinya wa Satani ukaturinda ntidupfe muri iyi si ishaje isi yarushaho kuba nshya gukigi irashaje yarashaje oya iyi ndirimbo niyo nshya isi ishaje aho isi idashaje ni he aho umudivayi marango reba abagore beza twirongoreye reba amazu meza twiyubakiye poroso arimo aririmba mu isi ishaje abo bagore ni beza koko barahari n'uyu uvuga ko isi ishaje aho idashaje ni he aho idashaje ni he umugeni umaze iminsi 2 mu nzu ashaka yica umugabo ni gasano gasaza ahubwo iri ku ndunduru kuguru kumwe ihagaze yari ifite amaguru 3 hasigaye kandi ibikorwa dukora birahirika no kugusigaye isi ishaje aho isi idashaje ni he aho umuntu ajya gukora ubukwe umuryango ntuterane ngo ushyingire ugasanga erega bisigaye ubukwe busigaye bwarabaye business warabonye kuko umuntu abagamijemo inyungu umuntu aratumira abantu akanavuga wozantwerera ibi ko mutantwerera urutonde rugakorwa none se ubwo nituririmba ngo Mana yacu waraturinze muri iyi si gizite ntitwapfa uturinda umujinya wa Satani atufiteho umujinya uteye ubwoba niyo mpamvu umugeni nk'uyu mu nzu barimo barapfa akadobo wenda yamubwiraga ati ko baguhayemo iyi firigo baduhaye nk'impano waretse tukayigurisha kuri runaka nyishyuza 150 ikabigura 300 150 asigaye tukayaguramo ka kandi gatoya batereka kangana nk'akabox ko nubundi ari ugukonjesha n'ugukonjesha ubundi se tuzakonjesha ibinganiye akikoza mu gikoni aho bashyize gaza akaza n'ishoka ye buguvuye ubundi ubishoka yo mu rugo rw'abageni babiri wa mugani unoza nyishoka niwe warwinjije mu nzu urupfu Satani ni umuntu utagira undi basa ibi rero ikibazo gihari gikomeye ni ukwifuza kubaho mu buryo burenze ubwo dufite hari ukwifuza twese imitima yacu yifuza kugirirwa neza n'Imana twese imitima yacu yifuza kugera ku bikomeye niyo mpamvu minisitiri w'intebe ejo bundi yazanaga igenamigambi ry'imyaka 5 u Rwanda rwifuza ko buri munyarwanda yaba adatuye mu manegeka si cyifuzo kandi buri wese kuko ngo Uwiteka ashyigikira imirimo y'amaboko yacu kandi agasohoza imigambi myiza twifuza niba leta ariko ishaka ko twese dutuye mu mudugudu mwiza nka ya yindi ya Norvege imvura itagwa ngo uvuga ngo uyu muyaga ukuntu umeze byanga bikunda ndarara ngiye ndarimbuka tugatura mu mudugudu hari amazi umuriro amashuri n'ivuriro n'imihanda myiza n'imihanda ku buryo umuntu kuva mu mudugudu atuyemo abagiye ku kazi atagiye gushaka serivisi hari irembo tudekararaho urwaye arivuza sibyo bitaro biraho umwana ariga isoko riraho kuhava ategajya Nyabugogo ni igihe afite umuntu ajya guhura nawe cyangwa indi mpamvu ariko ibyibanze bya muntu biri mu mudugudu uyo ni imigabo n'imigambi yazanywe na Dr. Ngirente mu nteko minisitiri w'intebe iyo migambi ye nta kitwaye ariko ntiwamubuza kutwifuriza icyiza nanjye iyo ndimo nkora nifuza kuzaba ntakiri aho ndi ubundi bura n'ibyago dufite abaturage umunsi Ngirente azana imigabo n'imigambi imyaka 5 ya manda y'umukuru w'igihugu buriya mu rugo twese twari bufate ikaramu mu myaka 5 iri imbere umwana wanjye azaba arangije sogonderi sibyo kandi tugomba gukora ibishoboka akiga afite amanota meza agahabwa ibyibanze kugira ngo atsinde neza mu myaka 5 njyewe Sikovia aho nakoreraga niba nari mfite igishoro cy'25 nzaba ngenda nzigama 5 buri mu mezi ku buryo mu myaka 5 nzaba ndi ku gishoro cy'ibihumbi cyangwa miliyoni iyo ni imigabo n'imigambi niba najyaga njya gutira televiziyo mu baturanyi nzaba narayiguze kuko iwanjye hazaba harageze umuriro nkurikije ibyo minisitiri yavuze umwana wanjye urangije sogonderi igihe ategereje kujya muri kaminuza araba yiga kudoda
muri uyu mwaka mu gihe azajya yiga nijoro ku manywa yirwe kuri atoriye. Iyo ni imigabo n'imigambi. Kubera ko leta yavuze ko izaba yazanye imodoka hano zihuta, yajya akora amandazi agatega bisi agatwara amakarito 7. Iyo ni imigabo n'imigambi. Uko leta izana imigabo n'imigambi niko n'abaturage tuba dukwiye kugira yacu. Reka rumbwira abasore n'inkumi. Igihe cyose mukobwa ubona wameza amabere ukajya mu mihango, niba muri wowe utarabwira ubwonko ko uzapfa utarongowe, kora projet yo kurongorwa kwawe. Ibyo se niwe bivuna. Haravuna umusore uzizaza n'uwo mushinga. Hano rega ndimo ndavuga umukobwa muzima, ntabwo mvuga uwigishwe. Uvuga nigishwe. Iki ndimo ndababwira umuzima. Tangira projet. Ukijya mu mihango kamera amabere, vuga uti ngomba kwiga siyanse n'imibare ku buryo nzaba ndi mu myaka yanjye 25 nzaba ndi umuntu ushobora gukora ibi n'ibi mfite akaganda nkora ibi. None wamara kubara ibyo uzabasha gukora nibura amafaranga make, kuko amafaranga agenda atagaciro, naba nshobora kubona miliyoni ku kwezi. Icyo gihe n'umusore wundi uri hirya nawe arimo arahiga uyu muhigo, niharamuka abaye impamvu y'urukundo rw'aba bantu bagahura, bazasanga abantu bafite imigabo n'imigambi y'ubuzima bwabo isetinze. Ntabwo uyu mukobwa wakuze azi ko azarongorwa akeneye ibizatunga urugo azabamo n'abana. Uyu musore warezwe cyane wagakura azi ko azakenera kuba mu rugo rurimo umugore n'abana rutuje kandi rutekanye. Bazarwanira ishoka bapfa impano yo kugurisha ngo bishyure imyenda yo kurongorwa no kurongora. Ndagira ngo mutekereze nk'inkuru ubwo yasesekaraga iwabo w'umukobwa se kwa nyira wabo w'umukobwa, kaduheri wabo w'umukobwa, bababwira ngo umukobwa wanyu yishe umugabo we, kuko bari bataramenya niba yapfuye cyangwa yakize n'ubwo yagiye kwa muganga. Inkuru yagiye ivanga aramwishe, amukubise ishoka. Icyo gupfa no gukira tukireke. Statement wajyanye makuru yavuze ati mwiriwe mama, undi ati mukobwa wakubise umugabo w'ishoka. Uwo mukecuru niba yari yazibandwa nzerekeza ye mwana ubivuga bakiri muzima. Ibyo niba babivuze mu mugongo hakocotse igufwa ryaturika ryumva, ararambarara mu nda harashyuha, birumvikana ngo yikubita habya n'ibyo abakecuru bavuga bati ndagira ntemagwa za mama. Iyo nkuru yari itaragira iki, undi amanuka n'indi kwa sebukwe ati umuhungu wanyu mukazana mumenya umutwe n'ishoka. Ati tubivuga niba harimo utamukunda gati nane nababwiye ko muzanyikishe. Ariko iyi miryango yose iyi nkuru yabaye icyo abantu bakiheba, nta ruhari ishingiye kurongorwa no kurongora bishingiye ku myaka n'ubushake bw'imibonano. Nta kindi bitayeho, ntago biba imyaka n'ubushake bw'imibonano. Bashaka kurangiza ubushake n'imyaka yari igeze, n'imyaka amategeko yemera ihari, nta kindi barebye. Tangira mufite ibintu byose utubati buri kintu uzifuza mu buzima bwawe. Ngewe ncururiza muri Mike, mfite shop ku ruhande nkageraho na toriye kuri Scovia fashion. Iyo abantu basomye izina ryanjye bumva nakabaye nkorera muri City Tower, ariko niho nkwiye kuba ndi. Aho kugira ngo njye muri City Tower nzamanuke, uwajya muri Mike nkazajya muri City Tower. Nako City Tower sinzanajyayo, navuye muri Mike njya mu nganda. Ku buryo umuntu tuzahurira ku Gishushu azambaza tugiye urugendo rwanjye rurajya tugiye ku ruganda mu nganda, nkakomeza hashe imyaka 3 tugahurira kwa Randa ati ugeze hase ndimo ndajya Kanombe ku ruganda. Nkamanuka mu yindi myaka 20 akazansanga mu ruganda. None bari bavuga ngo mujya mwibuka afite imashini 3. Nuko ubuzima bukwiye kuba bufite bute bugenda. Uko umwana adashobora kuva mu nda ku munsi wa mbere ngo ujye ku isoko nugaruka usange yameze amenyo yavutse uwo munsi, niko n'ubuzima bukwiye gukura. Umwana nta munsi ajya asimbuka, ntashobora kugira imyaka 3 ngo azagire n'7 hagati aho ngo yayisimbuka. Hanze rero dufite n'abakobwa bagowe, umusore amubwira ngo agatondeka ngo narabakoye nanjye mugomba kunzanira ibirongorano, agatondeka kugeza ku ipasi ni myenda ye y'imbere hari. None se umukobwa nawe akagenda avuga ati ndapfuye. None se kankubaze, urugo rwose buri wese arutangira ibyifuzo yumvaga yifuza mu. Niba uyu musore yaragiye wawe umukobwa kamwe abatu udafite nk'eshatu cyangwa miliyoni 3 ntiwinjira,
uramuburiza iki kukubwira ibyo uzana gashaka ko ari isoko ry'imari n'imigabane kumubwira ati reka turagira ngo tuzakuremo yo gukora bya bintu none se cyose mukenera mu bukwe kuki ushaka ngo niba umuntu yaraje gusaba no gukwa bakamutegeka ntibamubaze ngo ushoboye iki bakamutegeka mu kinyarwanda bavuga ngo ntawikosha ariko nubwo wumvaga bavuga ngo baramwaka baramukosha inyana 8 zigize zite 8 ukinze ubwo zabaga zidubuye kaba ariko mbyita zikubye ntacyo bitwaye ariko bavugaga 8 ukinze umuntu yazanye nk'imwe babiziranyeho barakubaza ngo ushoboye iki mu kinyarwanda cy'imfura adukwera iki niyo mpamvu bajyayo bafata irembo imbere yabo bakavuga bati rero ubukwe buzaba burya imiryango yombi igatangira uzadukwera iki abandi bakavuga bati rero umuhungu wanjye twaraganiriye ejo ambwira ko afite inka 2 ariko nanjye namuhaye izindi nka se mufashe gukwa bati nenye nta muntu ukubwira ngo ninye hari n'igihe akubaza ati zirasa neza twazimurika ndavuga ati harimo itameze neza ati ntacyo muzireke kuko ikirimo hano ni ugukora umugenzo wo kugira ngo urukundo rw'aba bana ruganze ariko iyo umuntu yicaye akakubwira atoya ati byarahenze ati n'amadolari ati haba harimo n'umusoro kuko kugira ngo aradeduwana icyo gihe cyose bigomba kugira ingaruka ntabwo uyu mukobwa yagowe kuko hagowe n'umusore yaragowe ahubwo ni ukwibaza ngo ariko dufite n'ikindi ubukwe bwo muri iyi minsi ntibukiri ubw'ababyeyi usanga ari ubw'abana abakwe ntitubazi ntituzi n'abakazana tubamenya ku munsi w'ubukwe cyangwa ibirori bitangiye imirimo yo gutegura uko ubukwe bugiye kuba nibwo dutangira kubamenya ariko si nk'ibigezweho ntabwo biterwa n'impinduka zahise igeze ubwo rero ise ariko igeze kera hari urambagiza bakanasaba bagakwa iwanyu bakagukwera ubwo ibyo bintu bitagikunda ni mugabane inkwano igiciro cyayo ibintu byo kujya bavuga ko inkwano yaje iwacu ariyo gure njyewe ndemera ko iyo nkwano kuko tuyifata nk'umuco niba yaje nize rwose nihagera tuyakire tutayiryaniyemo nihagera tuyakire uko ije sibyo kuko n'uyu musore warongoye mukobwa wanjye ninjya kumushyingira ndaza kuvuga ngo rero uze kubwira umukwe wanjye ntiyirirwa gura intebe mwana wanjye urasigura kuko njye nari mfite ubushobozi ibyo twita kubakira iki abana aba bana bo ntitukibubakira umusore n'uzana amafaranga yo gusaba no gukwa akaza naza ategura bya birori byose hakavamo nayo kurongora kugeza n'ikanzu y'umukobwa wanyu yambara ashyingirwa izanwa n'umusore hakaba ibintu byaje bite ni nk'ibi byose none uyu musore yamara kubazwa ibyo bintu byose agasanga mu bushobozi bwe nta kirimo akikopesha yamara kwikopesha kuwa akanugura ku cyumweru kuwa kabiri bakamukubita ishoka icyaha cyabaye amategeko afite uko akigenza ariko igishingiyeho mutekereze uyu mukobwa ugiye kujya muri gereza naba yicaye nko muri gereza azajya atekereza iki ninjye wikozeho ntabwo nzi niba azatekereza ngo ninjye wikozeho atabonanye na muganga ahubwo ubwonko bw'abanyafurika burakomera cyangwa bw'abirabura cyangwa bw'abanyarwanda bashira ibintu yakabaye asara gufungirwa gukubita umuntu wakundaga kuko uko biri kose nubwo waba uri inkozi y'amabi ntabwo mu minsi 2 waba umaze kumwanga aho uzi ikibazo ufite umujinya w'umuranduranzuzi uricuka kwica wica urawukoresha ukiyica cyangwa nda amadeni uyu muhungu ne wabyigeretseho ntiyabibwira umusore ari ukwirarira sore birarira nabwo none se ko twasezeranye ngo mu bino mu byiza akennye arwaye niyo mpamvu na pasiteri yagiraga n'umugore bakaba bari kumwe wa ariko umukobwa ukubwira ngo ibyo byose wirariraga iyo umbwira ukungana icyo nicyo wamugayira ariko si cyo umwicira nanone nicyo wamugayira ariko si cyatuma ureka kumufasha kwishyura ukamubwira uti rero ibi biguha isomo tugiye gutangira ubuzima wenda nushaka ufate n'amashuka nazanye tuyagurishe twishyure ariko tumenye ngo niba ari ukurya dushobora kubona irobo nubwo twari dukeneye ikiro tuba ari ryo turya bigende bikura kugeza ubwo inzara yacu tuzabona ikiyihotora ariko ntiduhotorwe no gushaka icyo turya
ese urugo tuzarutangiye dufite intebe imwe kugira ngo mpaka tuzagire intebe bitwara iki samu sa urabona ko ubukwe bubera kuri sale cyangwa ahandi niba gutwikururire kuri iyo sale ibintu birangire baterura ibintu byawe ugende wibere mu nzu y'ibihumbi 60 urabiki bagucishamo nije hanyuma wabyariye Faisal n'uwabyariye kuri poste de santé nitubyara abana basa nta n'igihe mbyara ukizunguzungu ukabyara usana n'iki gikarito nta n'igihe mbyara kuri poste de santé umujyanama w'ubuzima ari umperekeje nkabyara umwana muzima uri muri ibintu byaka ntabeho cyane icyo bivuga niki buri hantu hose uri wahisemo kari butuye Imana igutiza ubuzima bwo kuhaba iyo wemeye kuhaba ariko ibi bintu noneho hari ibindi byadutse nyuma ya bridal shower hajaza ikindi bridal shower tukatumuhere kuko kurongorwa bitangiye uretse tutangire se muri zo kurongora nyamara mba mbona abana batazabivamo icyambere utera ivi birori wanje muri hoteli ngo dutere ivi ni hoteli tere ivi numva bridal shower ndimo ndakubwira ibirori ati numva ko hari icyo uri usimbuka noneho bridal shower ikabirarangiye sibyo hakaba gusaba no gukwa wakada wasimbutse ikize agati gusaba no gukwa hari ugusezera ubukuru cyangwa ubusore oya ibyo bubiretse ahubwo hari icyo nari nibagiwe umurenge ivi by'imirenge umurenge wari twaturoriro twihariye oya ndimo ndazana ibirori biri official bitarimo buraya kuko nibwo baruza ivi ntago riro official cyore cyangwa ivi ryo gufata irembo oya ntabwo ndagera aha aho muri muranyuka kanongere ntangire gutera ivi sibyo bridal shower gufata irembo bridal shower bari ibiki santuka jye unesha umutwe gufata irembo ku murenge gusaba wenda no gukwa byose bibe kuwa 5 sibyo ngira ngo ibyo byaza gusaba no gukwa nyine no gushyingira oya umurenge uza muva ku murenge muhita mujya mu bukwe oya umurenge ni kuwa 4 kandi basaba kuwa 6 bakana kuri nimero 4 ubundi we ndimo ndakurikiranye nomero noneho kuri 5 tugasaba tugakwa tukanashyingira ariko hagati aha hagati y'umurenge no gusaba buri buki ubukwe bukaba dukodesha hoteli y'igitangaza tukajya tukambara ya myenda y'ejo bagafata amafoto y'ingenzi yandi yose akavuyo kabanyagosenge n'abanyagokuru b'abaturage n'abasikoviya binjije bataboneka bataraza iyi ni hoteli ubu tugiye Marriott si 5 noneho gusaba no gukwa n'iki bikaba 6 tugatwikurura 7 sibyo tukazajya kurya urugo noneho tukajya muri buki tugera kurya urugo bibaho nabyo guca mu irembo wayo duca mu irembo tuvuye mu buki tukajya mu buki ubwo ku mazi tugaca mu irembo sibyo tukakira abadusuye ubu twadusuye kazi izi ceremony 10 zose ziri ku gikorwa iki kurongorwa icyo cyaduje nicyo cyatumye izi ceremony zose gutera ivi bridal shower gufata irembo gusezerana kwifotoza kuri hoteli y'igitangaza gusaba no gukwa gutwikurura kujya mu kwezi kwa buki kujya guca mu irembo kwakira abashyitsi ubwo noneho abarokora uzutuye twongeraho kujya gushima yes niba 11 ibi bintu byose uko ari 11 izi ceremony zitabera umunsi umwe zihuriye ku gikorwa iki kimwe cyo kurongora kandi zikabazwa nde umugabo w'i Rwanda umusore w'i Rwanda aho sinubeshye abagabo bintu bagira amafaranga barakomeye kanigendere ariko ibibazo byose bihari bishingiye ko turimo guhitamo kuba bo tutari bo umugabo cyangwa umugore barajya muri banki bagafata inguzanyo ya miliyoni 100 bagatanga inzu babagamo n'abana bavuze ko baje gucuruza ariko umugore akamubwira ati ariko ni gute nkomeza gutega bisi wabonye miliyoni 100 wanguriyeho nibura akamodoka ka miliyoni 4 umugabo akavuga ati ndabibwirwa 2 3 sinjyamo ntabwo ndurara miliyoni 4 kuzikura muri miliyoni 100 amafaranga make mu mibare urumva ari duke ariko izi miliyoni 4 banki irazisabira inyungu kandi iyi modoka ntizacuruza ahubwo uzi kigiye gukora
ikeneye kontororo inshuwarensi ipine ryavuyemo bazakwandikira warenze ku mabwiriza uranywa amazutu azagira ati ibyo byose agende bisa noneho wowe uzi ngo uzi ngo wafashe miliyoni 4% ngo uguremo iyi modoka ariko bagiye kugomba no gushyiraho ibizayitunga kirababona ubwo banke yigize ite ibikumibara uyu mugabo nawe akavuga ati keredi kubibona byari bingo nawe akanywamo icupa sibyo bakaba bamaze kujya mu rugo rukize mu ngo zikize bagatangira gutegura fete za hato na kwakiramo abantu fete za hato na hato bacuruza batangira kwishyura bamaze kwishyuramo nka miliyoni 40 ikigega kigakama banki kamanuka igateza cyamunara business igateza cyamunara n'inzu wabanagamo n'abana n'umugore cyangwa n'umugabo noneho mugasubira icyo abanyarwanda bitaga ku isuku ugira imana ubabona aho ahinga aho ugasubira ku cyavu umuhanda kamwe ngo ugasubira muri VUP kuko iyo leta yatangiye kuba ari gufasha kubona icyuryo geto ukomeye aho ukajya muri hotel ukaryama ntiwishyure Kigali tubibabi cyane ibyo byose bishingiye ubundi urugo rwaje ruvaye gisinye nimvisha ukuntu abantu mu rugo mwembi musarira rimwe umwe yaba muzima undi akamukaruma wenda ugasigara avuga turiya mugore wanjye kugira ngo urye n'igiceri yakwica akakwita mubi ariko kera urugo rwamara gutenera bakabata ariko nubwo umugore wawe uvuga ko ari igisambo iyo utagira umugore wawe atuburimbwa nkatwe uzi ko hari abagabo bajya bahura n'abandi akavuga ati utagira umugore wawe atuburimbwa nkatwe sha azwaze kutagira abagore cyangwa undi akaza akavuga ati uriya mugore wa mugore we nuko umugabo wawe umwita inyamaswa ngo agufuhira gukanira ngo agukoreshe uriya mugabo nuko yakubanye ibamba ukavuga ngo ni umugabo mubi ariko iyo akure kugasamara ukabyina mu mafaranga ye ubu umeze nk'abacu duhorana ku Gisenyi none tukaba tutabasha no guhahira abana buri kintazi nkatwe kuko twari ibimara buriya ikintu cya mbere kitarya ruswa muri iyi si dutuye ni umutima nama wacu utubwiza ukuri pe tuba tudashaka kubyumva we turumva ahubwo icyo dukora ni umwambaro wo mu nzu ntabwo tutuma rubanda rubona ko ari umutima wacu hari ibyo tubwira tubabwira ibyo dushaka kuvuga ubu bukwe rero butangira burya bukaza muri ibi bintu burimbuye aba niyo mpamvu rero ubu nunako Kanombe batubwiye ko amabere agiye guhagarara kontineri yaje hari abantu bari buhangayike hano avuga ati ni gute Sikovi yajyayo nge singeyo dusigaye ubona ukuntu ameze ubona atameze neza ubu se ubona ndyama nk'umaka insikane kubera ibinure inyuma yuko abandi bagiye bakamera neza umugabo bazabivugira mu matwi inshuro 1000 ninde hazamuka ati yewe mukobwa cyayo wenda naryama kabiri cyangwa se umugore udufaranga yakoreye nawe dubatura tujyaneyo umugabo yarazi ko abonye ugiye kumwunganira asanga ahubwo bamaze no kukubaga wenda ugize n'ibindi bibazo nubwo ntazi ko bihari bakugize mwiza ariko uzi kuba mwiza ukennye nyuma umuntu ababwiye ngo abakire mureke bakora ibyo kandi nawe nubona amafaranga uzamenya ibyo abakire bakwiye bakeneye wishaka kumenya uko abakire babaho utarakira njyewe siko uyu munsi namenye nabonye amafaranga sa nzamenya aho abakire basohokera menya aho barira menya uko bambara menye aho basengera menye urusengero rujyamo abakire menye imodoka zidasakuza iyo irimo igenda ihumeka ku buryo umuntu ashobora no koza turaryamye kandi utwaye ibyo byose nzabimenya nimbona amafaranga ariko nishaka kubimenya ntarayabona nzisanga ndi mu byago gusa ntibyakubuza kumva amakuru ariko wishaka kumenya ngo umuntu ngo wese ko ayigura bate nahise vodoni yatubwiye ati agaparikari akacyasa nkangira ngo bayitanga iki urabaze ubwoko bw'imodoka y'abandi urushaka wiki wasuye umuntu usanga ba muri etaje wumva ugomba kuyibamo wabanje ubona iyo hasi wayikodesha kugira ngo uzarapfane ibyifuzo ega bakene dupfaho nabi Sikovi dupfa nabi uzi gupfa mu mutwe ugapfa no mu bukene kankubwire sa niba abakene hari abantu bashobora iyo umukene afite umutima utuje wako byashoboka ibyo bintu ni nka byakubakene n'uzajya mu ijoro wowe ntuza kuzana uwo mu Rwanda batakemera kuvuga wiza n'umuhanya usengesheje uvuga ngo Dawudi wifunguro tutunga none abariye ku manywa ntibizere ko barya nijoro fata wa muntu wajyanye abana be kwiga muri nayini akaba yaratanze amafaranga yo kurya ku ishuri 15,000 atasaze
sibyo hahinze utwaka turi aho turi akaba azi ko azabona afite ubu ngubu arimo kuri intabire imeze neza batangiye bateye ikibina atangamo 1000 ku kwezi atararanye kuri Noheli na Bona nagura inyama bakajya gusenga bamaze kurya cyangwa bavuyeyo bavuga batejo hazaba isengesho rimeze ritya rizabera ibunaka bakabona itiki abo bantu niba hari Imana bazabonana nayo bafite umutima utuje uzi kuri ya muntu atandukanye no babwiye ko kontineri zirimo guhirima mu nyanja y'Abahinde uzi ko kontineri hirima mu nyanja y'Abahinde agahirima inyarugenge stroke iramufata wa wundi rero icyo asigara yifuza asigara avuga ati Imana indindira umwana kurwara kugira ngo azatsinde neza kuko nadatsinda sinzabona amafaranga amwishyura akeneye gutsinda ngo abone buruse urumva ikintu asigaranye ariko uri muravuga uti nigisha hano n'ubundi n'ubishobora ngo gisigaye cy'umurumo ginana umva mu mukatishirize tujye muri Amerika nabonye ariho barimo rwinshi ajye kubayo ari umwere yo atari mu maso yanjye ubwo muntu yishimye kurusha ajye urimo gusenga isengesho ngo Mana umpere umwana buruse we ntabwo akeneye buruse ko amafaranga yo kumukira yafite ariko yananiwe kumukiza urumogi mwabantu n'abakire nabo babaho nabi ariko umukire wakize akaba imfura akarera abana be agakorera amafaranga ntibe Rwanda Revenue ngo ahora ayicunga akarera abana bafite discipline bakiga batsinda ashobora kuririmba akavuga ngo dore ijuru rito nari ariko buri ikintu cya mbere nshoreje buri muntu ashobora kwiremera ijuru isi tuje wowe genda ubanza ubaze ngo ni hehe ukurikije aho ryanjye ryahera he kagarukira urimo nabyumva yahera muri hoteli ngewe numva nageze iyo nagiye nanywereye kuri Serena cyangwa nuko umugore wanjye arimo gukaranga utubwija twanoze ntumva duhumura umukobwa wanjye arimo gusonga ubugari umwana urwagwa umusaza warimo koza ibyombo nanjye nikoza ku gasantire kwa kazungu nkamanukana azamukana gacuma k'urwagwa ruryoshye n'agatobe nge na mukecuru tukaba turasoma aho abana banywa gatobe turimo tuganira tutariko ibijumba byo muri iyi minsi bifite ifufu ugereranyije n'ibyo ubushize turimo tubirira ku mbuga mutibaza ngo amaguru y'inkoko ngo zabaye bitubura kajya avuga ngo ariko izi nkoko zino ko ari intuburano nirira akajuma ngo mutariko noneho gasigaye gafite ifufu papa na mama basangira kagwa abana basangira umutobe barangiza papa yamara kusomamo nk'agacupa kamwe gatangira kuvuga igifaransa mama kamwe ati kera tukiri inkumi twaririmbaga izi ndirimbo kuri kirizi bakarimba abana bakabikiriza ijuru rito ryabonetse muri iyo nzu papa w'umukire nawe iyo yasohokanye abana be babonye amanota meza ntiyarwanye n'umugore business imeze neza ntabwo arimo kubwira abana ati mubigabanye Rwanda Revenue tamenya ko ari byo twazanye yakoze ibintu bye neza nawe arajya kuri Serena bariye bamere neza none hatangira abwira abana ati basha ati kera najya ndeba Serena mu makuru ngumva ntazahagera sha Imana igira neza haturabona mwebwe sha murahaza uko bwije nabo bafite ijuru ryabo sibyo ntibivuga ko umukene ari ubaho neza ntibivuga ko umukire ari ubaho neza ariko igiciro byose byabaho nabi cyangwa bikabaho neza ahubwo amahitamo yacu twe nk'abantu nayahe cyifuzo byacu Bibiliya burya regera itubuza kwifuza ngo kwifuza ni icyaha ariko kugambirira ibyiza Imana ngo ibihe umugisha mureke kwifuza iby'abandi mwifuze gukora ibyiza ngo mutere imbere mwakira ijambo ry'Imana kandi duhurire kuri stade ku itariki 29 twese turirimbe ngo Rwanda shima Imana simbizi niba ariyo kuba wa rutanga rw'amaboko rutanga azashimiye yemera ariko hari icyo yemera yamukoreye hanyuma turirimbi ariko igihe twaye turirimba ngo tuzajya mu murwa w'amahoro i Yerusalemu mwese tukarimba ngo turi mu murwa w'amahoro i Kigali cyane ko Yerusalemu biri gukocorana cyane ko turi muri stade amahoro Yerusalemu biri gukocorana ubushobora gusanga drone irashema ninde muri Kigali mu myaka 30 wari warayiruka barashe ubwo se kuki tutazaririmba genda giye undimo ndarepeta indirimbo sa none nibwo uzamenya ko ndi umuporoso hari igihane tuzatwicayemo turirimba bamwe madazi waje kugira ubwenge nibyo tuzaturima ngo bagore b'i Rwanda muze twitabe Yesu indirimbo murayizi twagiye turashimiye mugire ibihe byiza